Karibu nanone ku Gasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Tubanje kubasuhuza mwebwe abakunzi bacu bari hirya no hino, ngo Imana ikomeze ibane namwe kandi mukomeze kubana n'Imana. Uyu munsi twabateguriye video y'uburyo ushobora gutekamo ifi ya tilapia. Ngewe rero mwumva ni Shosiane Iradukunda nk'uko dusanganywe, tugiye kubere kuko wayitegura. Turabanza tuyicishe mu mavuta kuko ntabwo dushaka kuyiteka itogosheje idahita ishwanyagurika. Turabanza tuyicishe mu mavuta, nyuma tuze kuyikorera isosi ku ruhande. Rero tuze kubana, ni ikiganiro kigufi ntabwo ari kirekire. Tuze kubana kandi namwe mutarakanda subscribe, turabararikira kuyikanda, mukore share, mukande kuri like, muduhe ibitekerezo by'uko mwabibonye, kandi turizera ko muri buze kugubwa neza. Reka dutangire. Tugiye gushyiramo amavuta ku ipanu. Mbibutsa ko hari abantu bajya bagira ikibazo cy'uko ifi babanza bayisigaho ifu inyuma cyangwa kubanza kuyumutsa ku zuba, ntabwo ari byiza. Ahubwo ushyiraho, niyo yaba itose, urabanza amavuta yawe agashya neza. Iyo yahiye neza, ifi ntabwo igifata hasi ngo yomoke cyangwa ngo ushwanyagurike mu mavuta. Ndaza kubereka, tujye gutegereza amavuta ashye duhita dushyiraho ifi. Mbibutsa ko nabanje kuziharura, nzikuramo ibyo mu nda kuriya mwazibonye, nari namaze kuzitunganya. Turarekeramo iki ngiki kugira ngo zitaza gushya zafatanye. Urategereza nk'iminota itatu kubera ko tutetse ku muriro mwinshi, hasi iraba yamaze kumuka. Tuyego, zumutse, urabona ko yumutse neza nta kibazo. Urayifata ukayishyira nk'uko iza mbere nazo twabigenje, twazishyize ku plateau kugira ngo zifite amavuta agabanukemo, ye kuguma azezetamo kugira ngo zitegure kuzishyira mu birungo. Ubaye utabikunda rero kuba wazirya ziri mu mazi, ushobora kuzireka gutya, ahubwo ugahita ukora ibirungo ku ruhande ugacishamo nk'uko mwabibonye. Ushobora kuzifata ugakora ibirungo ku ruhande ugacishamo birimo n'umunyu kugira ngo ize kukuryohera. Ubaye udakunda iri mu mazi, shyiramo. Nashyizemo amavuta makeya, bagerageza bakabereka. Nashyizemo utuvuta dukeya kubera ko ifi twazikawushije zifite amavuta. Tugiye gushyiramo igitunguru cya onyo, nicyo nshyizemo. Turahita dushyiramo na pavuro, dushyiremo na puwaro, na sereri. Nakoresheje sereri ariko abantu batazikunda ku bantu cyane cyane b'igitsina gabo ngo ntabwo ari nziza, niko nabyumvise. Ubaye wumva utazikoresha nta kibazo, wakoresha ibindi birungo zo ukazihorera. Tugiye gushyiramo n'umunyu, turashyiramo umunyu akayiko gatoya kamwe karaba gahagije, ariko ubaye ukunda umunyu mwinshi wagenda wumva ukaza kongeramo nta kibazo.
kugira ngo bize kugirira akamaro niba ari ibirungo gusa ahubwo bize no kugira akamaro mu mubiri wawe. Niyo mpamvu tutarategereza ko bisa nk'ibiciririye ahubwo tugiye gushyiramo sosomate nk'uko nabibabwiye dutangira ko turi buze kuyikoresha. Nyamo n'utuzi dukeya muri sosomate kugira ngo bye gufata hasi ize kubona ukuntu ishya yisanzuye. Sosomate imaze gushya tugiye gushyiramo amazi, ariko nibutsa abantu baba bashaka isosi y'ifirimu ubunyobwa wahita ushyiramo ubunyobwa kuri etape tugezeho. Wahita ushyiramo ubunyobwa ukagaragura bugashya ukabona gushyiramo amazi. Nshyizemo agakombe gatoya kamwe ngiye gushyiramo n'ikindi gice kuko iracyafashe cyane kandi turaza kurambikamo amafi yacu, birasaba ngo isosi ibe isa nk'iyisanzuyeho gakeya. Noneho ntabwo turahita turambikamo amafi yacu ahubwo turategereza isosi ibire ise aya mazi dushyizemo ase nk'ashyuha kubera ko nakoresheje amazi akonje. Waba wakoresheje amazi ashyushye wahita urambikamo ifi zawe, ariko ntabwo twebwe twakoresheje amazi ashyushye arakonje, turareka abanza ashyuhe tubone dushyiremo ifi mu buryo bwo kugira ngo zitaza gushwanyagurika nyine. Prise zimara umwanya munini zirashwanyagurika, turategereza amazi abanza ashyuhe tubone tuzirambikemo. Tugiye gushyiramo ifi kuko isosi yabize, turashyiramo ifi. Ugerageza kuzishyiramo ukazihindukiza kugira ngo hose zize kujyamo umunyu kubera ko ntabwo twari twigeze tuyitekana umunyu. Nahinze ngo byarangiye. Rero murabona ko twateguye ifi yacu neza, irasa neza ku bwanjye, namwe ku bwanyu muratubwira niba mubona ko isa neza. Kandi abakunzi babo gasusuruko turabakunda cyane cyane, tubifuriza amahoro y'Imana aho muri hose. Mukomeze mudukurikirane, uduhe igitekerezo, uduhe inyunganizi, mutubwire ikindi twategura, twebwe turahari ku bwanyu. Rero mwakoze kubana natwe bakunzi ba gasusuruko TV, turabakunda cyane. Wowe utarakanda subscribe, kanda subscribe, ukande kuri like, usharinge iyi video ku nshuti zawe. Noneho niba ubona yakunesheje nyine utubwire ati mwakoze ibintu byiza. Sawa rero, Imana ibarinde, turabakunda cyane, bye.